Misiri wakabyaraga. Ubu nibwo muhageze neza neza? Tumaze akanya gato tuhageze, twabanje numvikana kurwana no kubona interineti, twageze hano mu mirongo ngo baza kudukorera iyacu n'abantu ba benshi nyine kugira ngo utazajya icikacika. Ariko bamaze nyine kubitunganya, ubu nibwo tugiye ku murongo, twamaze nk'isaha n'igice ariko twaturimo utwo tuntu twa interineti nyine. Urugendo rwo kuva i Kigali, Ethiopia, Dubai, Cairo rwari rumeze gute tunyuriyemo muri make? Byarutangakizwa ariko azajya mu ijoro ndumva byoroshye. Kuko urugendo ni rwo rugendo rukomeye mu mateka kurenza gukizwa. Twahagurutse i Kigali 9:50 zero hashize urwo. Hanyuma tugenda tugera Addis Ababa, dukora isikare y'isaha n'igice, duhita tujya ubwo twahagurutse i Kigali duhagurukanye n'indege n'ubundi ya Ethiopian Airlines, tumvikana tugeza muri Ethiopia nyine Addis Ababa. Hanyuma ubwo iyo isikare y'isaha n'igice twakoze, twavuye iyo mu masaha y'ijoro hafi mu masaha 4:00 muva Dubai. Oya Ethiopia tuva Addis Ababa, ubwo twagurutse Kigali 9:50 tugera Addis Ababa, tugera isikari isaha n'igice, duhita tujya mu ndege. Ni koko nawe nsetse ababayingana nababwira nti urya iyi ndege ingana, ubanza uramutse uyifashe nk'abanyamakuru bose bo mu Rwanda n'amakipe yose yo mu Rwanda ukayashyiramo bakwirwamo. Yari indege nini pe, yari irimo abantu bagera kuri 500-600 nini cyane. Ariko ukuntu rero Addis Ababa twerekeza Dubai, ubwo wumva nabyo ni urugendo rutari munsi y'amasaha 5 ruvuye aha ngaha, ni umwanya munini mu ndege urabyumva, nubwo ari indege nziza nini itafite ibibazo. Tugeze Dubai nabwo wumva dukora indi esikare isaha n'igice, dutegereze indi ndege ya Egyptian Airlines nayo yadukuyeyo, ahubwo ubwo umugaragu arambwira ko hari amasaha 2:00 hafi ya 3:00, kuko ngewe rwose twagezeho ndabanza ndisinzirira gake gake, urumva wabaraga n'amasaha yanjye nisinziriye. Aho rero nipfurika arambwira ati twagiye, tuhita tugenda duhagurukayo. Rero turaza tuva Dubai tuza hano muri Egypt. Tugeze muri Egypt rero birumvikana ko twahise tubanza gutegereza ibikapu byacu. Mwavuye Dubai saa ngapi, mwageze mu Misiri saa ngapi? Twahavuye saa 10:20 z'urukerera ariko z'i Dubai, tugera hano saa 2:05 ku kibuga mpuzamahanga cya Cairo. Uza mugaragu ndumva aho ngaho inyuma arimo arako arimo aranyibutsa amafaranga. Akomeza akubwire uko byari bimeze. Umva Rigari ntunanze kujoyininga kuko twese turumva ngiye nabanje kwibona, arimo mbyigana na kwantu umurigana mbwira ngo umunaniro ufite ngo ntiyayikorera. Ubu mwarushye ku buryo kwantumu idafite ibiro 10 yabaremereye. Nuvuga ngo ibaze ko n'igitabo yazanye yagihaye umuntu ngo akimutwaze. Akaba umwana w'umutesi. Kuri resebusiyo y'Igani yabaye agikira ukuboko, bakiri kutubwira bari kutwuzuriza baduha amarumu, abasinziriye ahagaze. Hanyuma se ubu ngubu mwageze kuri hoteli? Mbo twageze kuri hoteli, ni avuga ko ni mu hoteli nziza, hoteli y'inyenyeri eshanu yitwa Jewel Sports City and Aqua Resort iri hano mu mujyi wa Cairo. Ibyo ni ibisanzwe ku ikipe y'ingabo z'igihugu, ku mahoteli iba yarishyuye nta kibazo. Byo babanza gutegura hoteli, kuko hoteli ubona ni hoteli iri karase, ni hoteli ifite buri kimwe cyose, hoteli ifite akabuga gatoya ko gukoreramo imyitozo dekarasaje, ifite jimu, ifite amajakuzi, ifite swimming pool nini. So navuga ko rero hoteli yo ni nziza, ahantu ubona hari kafati ukurikije n'ubushyuhe bubari hano, uri muri hoteli nta kibazo cy'ubushyuhe, navuga ko ubona nacyo kiri hano mu Misiri muri rusange. So
abakoro tugeze umutwe turatekanye hano muri Kigali. So gahunda rero z'uyu munsi we nabyo ngo tubareke mu naruhuko, gahunda z'uyu munsi ziteye gute? Ukuntu bimeze rero abakinnyi bose bo rubu cya mbere cyo yaba abatoze abasafu bo ibyabo bikemurwa ruko ibyo abakinnyi byabanje bo abanje gutse muri ibyo kugira ngo bundi byumba bo bari mu byumba byabo. Hanyuma gahunda ukuntu imeze ubu ni ukurya no kuryama bakaruhuka, hanyuma saa munani za hano i Kairo ni kuza gufata lunch. Ubwo barakora imyitozo wenda yoroheje abakinnyi kuko urumva ubu ngubu turi saa tanu mirongo itatu n'ibiri mwe muri saa yine mirongo itatu n'ibiri nuvuga ngo hagati ya saa munani na saa cyenda za hano, ubwo nuvuga ngo ni hagati ya saa saba na saa munani z'i Kigali baza gufata ifunguro ry'amanywa, hanyuma ku isaha isaha ni i Kairo muri saa kumi n'imwe za ngo i Kigali baraza gukora imyitozo yoroheje kuri ka kabuga nakubwiraga na hoteli ifite, baraza gukora dekarasaje babanze bananure imitsi baze no kujya muri jimu, hanyuma ubwo gahunda y'imyitozo noneho iri intensive itegura umukino bazayijyamo ku munsi w'ejo. Iriganiro cyaraho ngaho cyangwa yasinziriye? Hari indi informasiyo nashaka kubabwira ko nubwo ngo urabizi ko ejo n'abakurikiye imbuga nkoranyambaga delegasiyo yagomba guhaguruka yaba ari abantu mirongo itanu n'umwe, ariko nubwo ngo harimo abasigaye bo baza kuza uno munsi ntabwo twese twaje duhagurukira rimwe kuko kuri gahunda byari bimeze. Delegasiyo yose rero yageze hano mu Misiri ni abantu mirongo ine na batanu, nubwo ngo harimo abakinnyi makumyabiri na bane coaching staff abaherekeje abanyamakuru ndetse n'abandi bose bari kumwe n'ikipe APR bageze hano mu Misiri n'abantu mirongo ine na batanu, ariko uno munsi haraza kuza abandi ndetse hari na gahunda z'abafana n'umubare w'abafana kuko nabo hari abandi bari bagikorerwa ibyangombwa ngira ngo ku masaha yo ku mugoroba tuza kubabwira nibura nk'umubare w'abantu bose n'abafana bazaza gushyigikira ikipe APR ku munsi wo ku gatandatu. Wakoze cyane, dusubiza Rigane gatoya. Ego rufu yanga Rigani karame abanyarwanda ko batakunze uburyo wagiye wambaye ikabutura ahubwo babikunze ahereye kuri Lorenzo. Lorenzo rwose ni umuntu wa mbere uyoboye abanyarwanda babyamaganye, yavuze ngo iki nabikubwira Rugaju biduteranya biteranya ntabwo nabyamaganye ahubwo na postinze ifoto yawe na mugaragu umwambaye amakabutura. Abanyarwanda bamwe mbona rwose bavuga bati Rugaju niba akora gym ntakazajye asimbuka umunsi wagenewe gukora amaguru pe, kuko urebye hejuru urabona ari Rugaju atariko hasi ku maguru ukabona ni nyambo uvanze na Mutesi Jody. Ni meza ariko y'abana b'abakobwa. Icyo mbaza Rugaju ukibwira Ruvuyanga ngiye kumugusubiza, ngiye kubaza usubize Ruvuyanga mugusubize mu bakinnyi bagiye ko APR itigeze iduha traveling squad, abakinnyi bajyanye nabo muri abo makumyabiri na bane hari umukinnyi uzwi cyangwa se abakinnyi bazwi muri APR bataragiye? Isura nabuzemo ni Godwin Odibo ntawe nabonye kabisa, abandi bakinnyi abazamu bombi tuzi Pave na Mario barimo, abadefanseri bose ba Swane ba Clement ba Yunusu ba Kagenge ba Claude barimo, abamediateri ba Dawuda ba Ramine ba Richmond Ramsey barimo, barashinga aboneka barimo, abataka bombi Mamadu na Mbouma barimo, bamuzungu abasimbura barimo ba Niyiza Ramadhan donc nakidembera arimo umuntu nabonye ni Godwin Odibo niwe muntu navuga na undi utabikina mwese mwamuzi ni apa nawe ntabwo arimo wenda na kategaya nawe buriya se wamubara mu bakinnyi buriya bagira na baka bariya na bariya bose nyine badakina uzi nawe bataza kuri 18 ariko abandi umuntu wari uri muri max zishize za APR muri 18 utaje wenyine ni Odibo. Hanyuma igihugu cyemeye yuko abasesenguzi babiri mwese mugendera rimwe, ubu nta mu gihugu nta masesenguzi urimo mu bya siporo
Match ya Pyramids APR izaca kuri televiziyo Rwanda nta gihindutse kuri televiziyo Rwanda nta gihindutse izaca kuri RTV akora demere kwegora Pyramids APR Cairo ukatonga match patatonga RTV twa dekodera twihorire
keretse hajemo izindi mpindu ariko bose kugeza ubu ngubu flow management irimo iratabagiza abanyarwanda flow management flow management cyane.